abantu dutakaza ubuzima dushaka amafaranga bikarangira twongeye gutakaza amafaranga dushaka kugarura ubuzima bitagishobotse. Hari igihe uhugira mu kwiteza imbere cyane wowe ukiyibagirwa ugasanga urimo uratera imbere ariko unirangiza ku rundi ruhande unirangiza. Abantu benshi bagera ku gasongero k'ubukire, ubukire bwabo butakibasha kuba nezeza, ugasanga umuntu ageze ku rwego atunga amafaranga menshi ariko hari byinshi muganga yamubujije. Nababwiye ko iyo ufite ubuzima buzira umuze buri kimwe cyose kikugaragiye kirakuryohera n'ubukire bwawe burakunezeza, ariko iyo udafite ubuzima buzira umuze buri kimwe cyose utunze kijya mu mujyo w'uko ubuzima bwawe buhagaze. Iyo udafite ubuzima buzira umuze n'amafaranga yawe nta kintu aba kikumariye, kubera ko nayo aba ari mu mujyo w'uko ubuzima bwawe buhagaze, asigara aribaga n'abatara yaruhiye bagiye ufite ubuzima buzira umuze, kubera ko wowe ntabwo ugibishoboye. Hari ibyo warya bigahita bikwirangiriza bitewe n'uko ubuzima bwawe buhagaze. Ibiryo bya bamwe n'uburozi ku bandi. Ni kimwe n'uko buri kimwe cyose kiri ku isi ukishimira neza iyo ufite ubuzima buzira umuze. Iyo udafite ubuzima buzira umuze buri kimwe cyose kijya mu mujyo w'uko ubuzima bwawe buhagaze. Guma n'ubuzima buzira umuze rero kugira ngo nunakabye inzozi, inzozi zawe uzabashe kuzishimishirizamo, uzabashe kuzishimira niba ariko nabivuga. Hanyuma niba utarakabye inzozi guma n'ubuzima buzira umuze, kubera ko nta wamenye igihe inzozi zawe zizabera impamo. Nababwiye abantu bagiye bakabye inzozi bari mu myaka 60, uramutse rero ugeje muri iyo myaka udafite ubuzima buzira umuze, inzozi zose wakabya muri buno buzima nta kintu zakumarira. Uko wakwiruka ku mafaranga kose ujye wibuka no kubaho. Ubaho rero neza wumva icyanga cy'ubuzima iyo wasobanukiwe n'igisobanuro cyo kubaho. Igisobanuro cyo kubaho iyo bigeze mu biribwa, intego nyamukuru ni ukugumana ubuzima buzira umuze. Reka ibyo kurya byawe rero bikubere umuti, kubera ko ntutarya ibiryo nk'umuti bizarangira imiti guhindukira ibiryo. Iyo umubiri ubyibushye cyane urushya nyirawo kubikorera, wananuka cyane ukananirwa kwikorera nyirawo. Abantu bamwe babereyeho kurya ariko twe turya kugira ngo tubeho. Bamwe barya kugira ngo babeho, abandi bakarya bagamije kwinezeza. Iyo ubereyeho kurya rero ushimisha akanwa ukazahaza umubiri, warya kugira ngo ubeho ukirengagiza uburyohe bwo mu kanwa ugasigasira amagara. Ibiryohera akanwa nibyo birangira byigaritse amagara yacu, ahubwo rimwe na rimwe bisharirira akanwa bikaramira amagara. Uburyohe bwo mu kanwa rero nubwo akanya gato ntibukagushuke ngo bukwibagize kutabereyeho kurya, ahubwo urya kugira ngo ubeho. Ntabwo tubereyeho kurya, turya kugira ngo tubeho. Uyu munsi rero mu kiribwa cy'umunsi ngiye kugerageza kubabwira akantu abantu benshi bakora nk'amakosa, nyamara baramutse babyitwararitseho bakomeza kugira ubuzima buzira umuze. Hari ibintu byinshi abantu benshi bakora nk'amakosa ariko wenda ku ruhande rumwe batabizi. Nakunze kubabwira ko ari byiza kurya amafunguro avangavanze mu buryo runaka, kubera kamwe muri yo abarutana ku bijyanye n'intungamubiri, bityo akunganirana. Icyo utaboneye ahangaha ukakibona mu bindi. Niyo mpamvu abahanga mu by'imirire badushishikariza ko tugomba kurya indyo yuzuye. Indyo yuzuye ikaba igizwe n'ibyubaka umubiri, ibirinda indwara ndetse n'ibitera imbaraga. Ni ukuvuga zimwe mu ntungamubiri utaboneye mu byubaka umubiri uzikura mu birinda indwara, zimwe mu ntungamubiri utaboneye muri ibyo ngibyo ukazikura mu bitera imbaraga. Niyo mpamvu iyo ibitera imbaraga byihuje n'ibyubaka umubiri bikihuza n'ibirinda indwara bikorera indyo yuzuye, burya amafunguro hafi ya yose aba ari mu bwoko bw'ama vitamine bugenda gusa, bitandukanira ku bintu bike cyane. Ahubwo wenda ugasanga hamwe harimo vitamine wenda iri ku kigero cyo hasi, hamwe harimo intungamubiri ziri ku kigero cyo hasi mu buryo bumwe cyangwa ubundi, ariko ugasanga ahandi harimo izisumbuyeho. Wabihuza rero bigahita bikora indyo yuzuye mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Gusa ariko nubwo amafunguro kuyavanga ari byiza, hari amafunguro kizira kikaziririzwa
kuyahuza bitewe n'impamvu zitandukanye. Ubushakashatsi bwagaragaje ko hari ibiribwa bivangwa aho kugirira umubiri akamaro ugasanga bihindutse uburozi, aho kugira ngo ibiribwa bikubere umuti bigahinduka uburozi. Nk'uko burya hari imiti itavangwa no ku mafunguro niko bimeze, burya hari imiti utavanga. Impamvu muganga akubwira ati iyi nuyirangiza wenda tuzaguhindurira gutya, ariko ntabwo byemewe kuyivanga. No kubiribwa rero hari abantu benshi bakora amakosa yo kuvanga amafunguro runaka, aho kugira ngo ayo mafunguro ababere umuti akababera uburozi. Burya hari amafunguro azirana kuvangwa. Amwe muri ayo mafunguro rero yavanzwe ashobora kugira ingaruka zako kanya cyangwa se z'igihe kirekire. Ikizakubwira ko amafunguro wavanze adakwiriye kuvangwa, icya mbere burya uhita unabyumva ako kanya, ibiryo byose uriye bikakugwa nabi, bikakugwa nabi mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Burya ibyo biryo ntabwo biba byemerewe kuvangwa. Hari igihe uhita unabibona rwose mu gihe gitoya ugahita ugira wenda nk'ubwivumbure ku mubiri. Ushobora kubyimba, ushobora gufuruta, ushobora kuribwa ibice bimwe na bimwe by'umubiri. Icya mbere ni uko umubiri wawe ntabwo gukorana n'ayo mafunguro wafashe cyangwa se wayavanze mu buryo budakwiriye. Icyo ni ikimenyetso cya mbere kigaragaza yuko ibiryo wariye bitagomba kuvangwa. Icya kabiri ni umunaniro. Burya n'urya amafunguro runaka ukumva wananiwe, ni uko ayo mafunguro atemerewe kuvangwa. Ushobora kurya amafunguro runaka mu nda hakakurya, haba habaye imyivumbagatanyo bitewe n'amafunguro runaka wavanze. Kubyimba inda burya n'ikimenyetso kigaragaza ko amafunguro wavanze atemerewe kuvangwa. Cyangwa se kugira ibyuka byinshi mu mara, nabyo ni ibimenyetso bishobora kugaragaza yuko ubwoko bw'amafunguro runaka wavanze ntabwo yemerewe kuvangwa. Cyangwa se kurya ibintu runaka ukumva wabangamiwe, ukumva ufite umushiha, ukumva ufite umunabi, ayo mafunguro nuko aba atemerewe kuvangwa. Ibibazo mu igogorwa, ugasanga wariye amafunguro runaka wagize ibibazo mu igogorwa cyangwa se yagogoretse nabi, ayo mafunguro ntabwo aba yemerewe kuvangwa. Kwa kundi urya ibintu runaka ukumva guhumeka byabaye ikibazo, ni ikigaragaza ko ayo mafunguro wavanze ntabwo yemerewe kuvangwa. Kimwe no kurya amafunguro runaka ukabura ibitotsi. Yego hari amafunguro atuma n'ubundi ubura ibitotsi mu buryo bumwe cyangwa ubundi, ariko hari n'abavanzwe akaba yatuma umuntu abura ibitotsi. Izo ni ingaruka wenda z'igihe gitoya ushobora guhura nazo mu gihe wariye amafunguro avangavanze mu buryo butemewe kuvangwa. Nuvuga yabaye uburozi aho kugira ngo abe umuti. Izo ngaruka rero ni iz'igihe gito, ariko uko bikomeza kukubaho buri munsi cyangwa se buri gihe bigeraho bikabyara ingaruka z'igihe kirekire. Teka ryose iyo igogora ritagenda neza hashobora kuziramo n'ibindi bibazo bitandukanye birimo n'indwara zishobora kwibasira urwungano ngogozi, guturuka mu kanwa kugeza aho imyanda isohokera. Hakaza rero n'ingaruka nyine z'igihe kirekire zishobora guherekezwa no guhora uvanga amafunguro mu buryo budakurikije gahunda. Harimo umubyibuho ukabije, harimo kugira ibinure byinshi mu bice bimwe na bimwe by'umubiri, nko kubyibuha inda, kuzana agasozi indatwa. Burya kuzana agasozi indatwa ni ikimenyetso nanone gishobora kugaragaza yuko ni ikimenyetso cy'igihe kirekire kigaragazwa n'uko mu biribwa urya ubivanga mu buryo budakurikije gahunda. Haba habaye igogorwa rikorwa nabi, ryakorwa nabi rero ukabyibuha ibice bimwe na bimwe by'umubiri cyane cyane ku nda. Hakaza rero n'indwara zishobora guherekeza izo ngaruka nari mvuze haruguru, harimo diyabete, umutima, kanseri z'ubwoko butandukanye, n'indwara zishobora kwibasira inzira y'ibiryo n'ibindi bitandukanye bishobora no kugera ku bwonko mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Kaza indwara z'umwijima, indwara y'impyiko n'izindi ndwara zitandukanye zishobora kwibasira abantu ariko zishobora gukomokwaho kuvanga amafunguro mu buryo budakurikije gahunda. Burya abantu ntabwo babyibushywa n'ubwoko bw'amafunguro bafata gusa, ahubwo bashobora kubyibushywa n'ubwoko bw'amafunguro bavanga. Kuvanga amafunguro nabi
bishobora gutuma kugira ngo ibiribwa bikubere umuti bikakubera uburozi. Mu gihe ibiribwa byavanzwe neza bituma umuntu yiyumva neza, akanezerwa, akagira n'imbaraga burya iteka ryose n'uryamafunguro runaka. Ukumva ufite akabaraga kaje, kumva umeze neza ubwabyo ni ikimenyetso cy'uko ayo mafunguro akorana neza n'umubiri wawe, kandi ayo mafunguro avanze mu buryo bukurikije gahunda. Abantu rero ni ukubizirikana, ni ukubyitondera, kubera ko uko ukomeza kuvanga amafunguro nabi bishobora kuba byakubera akaga. Mu biribwa rero bitavangwa, icya mbere ni ibiribwa birimo ibyubaka umubiri, ntabwo bivangwa. Kuvanga ibiribwa byiganjemo ibyubaka umubiri ukarenza ikiribwa kimwe, no kuvuga bikarenga kimwe bikaba wenda bibiri, ubukoze amabara. Ikintu ubukoze ni uburozi uba wongereye mu mubiri wawe. Urugero nko kuvanga amagi n'inyama, kuri abantu bajya gukoresha nk'umureti ukababwira uti mushyiremo n'inyama, hariya ni amabara muba mukoze. Ibyo biribwa bihinduka uburozi mu mubiri wawe aho kugira ngo bikubere umuti. Niba ari amagi uhisemo, hitamo amagi gusa. Niba ari inyama uhisemo, ni inyama gusa. Soya n'amagi, soya n'inyama ntabwo bivangwa. Niba uhisemo soya cyangwa ibikomoka kuri soya, ubwo ni soya gusa. Ni kimwe no ku bishyimbo. Ibishyimbo n'inyama ni uburozi. Ibishyimbo n'amagi ni uburozi. Ni kimwe n'amata n'ibiyakomokaho. Amata n'inyama, reka. Ntabwo bivangwa. Niba wariye ibintu birimo amagi, niba wariye ibintu birimo inyama, irinde kunywa amata, irinde kurya ibishyimbo cyangwa se ibikomoka kuri soya. Amata n'ibishyimbo ntibivangwa. Noneho amagi ho ni umwihariko. Ubundi amagi nicyo kiribwa kitavangirwa n'andi moko y'ibirirwa menshi. Amagi nicyo kiribwa kiza mu myanya y'imbere kitavangirwa n'andi moko y'ibiribwa byinshi. Amagi nayo rero ari mu byubaka umubiri. Urumva amagi ntavangwa n'ikindi icyo ari cyo cyose kirimo ibyubaka umubiri, kirimo proteine nyinshi. Ni ukuvuga amagi ntavangwa n'ibindi ibyo ari byo byose birimo wenda inyama, amata, soya, ibishyimbo n'ibindi byose birimo ibyubaka umubiri, ntabwo bivangirwa n'amagi. Kimwe n'uko n'ibyo bindi mvuze bitavangwa. Ariko amagi nanone iyo nayo kwitonderwa by'umwihariko. Burya amagi kirazira kikazirizwa kuyavanga n'isukari. Impamvu atari byiza kuvanga amagi n'isukari nuko byombi byigiramo icyitwa acide amino. Iyo zihuriye hamwe rero zishobora guteza uburozi mu mubiri w'umuntu. Ikindi kandi bishobora gutuma amaraso azamo utuntu tw'utubumbe, kandi ibyo ni bibi ku muntu. Ibyo rero ni ibyo kuzirikana. Niyo mpamvu niba wariye ibintu birimo amagi, irinde kuri kunywa cyangwa se kurya ibindi bintu birimo isukari. Kuri ufata umureti ukawunywesha icyayi kirimo isukari, uba uri kurema uburozi mu mubiri wawe. Cyangwa se gufata amagi ukayavanga n'imbuto, imbuto nazo zibamo isukari. Wenda n'umwimerere ushobora aho ngaho kugenekereza, ariko ikintu cyose kirimo isukari kirazira kukivanga n'amagi. Ahubwo wenda ikirimo umunyu aho ngaho umuntu yagenekereza. Ikindi amagi ntakwiye kuvangwa nyine na biriya byose nababwiraga haruguru birimo ibyubaka umubiri, amata, ibikomoka kuri soya. Hoya, ntabwo bihuzwa. Nanone ntabwo ari byiza nyine kurya amagi n'icyayi, nari nanabikomojeho. Abantu hirya no hino ku isi bakunda kurya amagi bananywa icyayi. Bamwe bavuga ko bituma igogorwa ry'ayo magi rigenda neza, abandi bakavuga ko barenza icyayi ku magi kugira ngo barwanye wenda umwuka w'amagi usigara mu kanwa. Ariko mu by'ukuri iyo mvange ishobora gutuma umuntu agugara, ikaba yateza ibibazo mu mubiri. Ikindi amagi ntajyana n'inyama iyo ari yo yose, cyane cyane ariko inyama z'urukwavu. Nubwo abantu bakunda kuyarya abari inyama z'ubwoko butandukanye, ariko kuyarya ari kumwe n'inyama z'urukwavu bishobora guteza noneho ibibazo bikomeye kurusha n'ubundi bwoko bwose bw'inyama. Ntabwo ari byiza kuvanga amagi n'inyama iyo ari yo yose, ariko iyo bigeze ku nyama y'urukwavu bihinduka uburozi bukomeye cyane. Niba ushaka kwirirwa umeze nabi uzabigerageze. Hari n'imbuto rero zitandukanye zitajyana n'amagi.
harimo cyane cyane izitwa melons no kuba za watermelon amagi n'ibihaza ntibijyana ya nanone ibindi bitajyana n'amagi harimo ibikomoka ku mata byose yawurute kivuguto amavuta y'inka ibindi byose bikomoka ku mata fromage ibyo bintu ntabwo bijyana n'amagi ni kimwe n'ibishyimbo nabivuze kubera ko babyiganjemo ibyubaka umubiri babirimo proteine kandi proteine ntizivangwa nabwo ari byiza kurya amagi nyuma ngo umuntu arye ibitera imbaraga nima mu nabwiye ko amagi ari umwihariko kurya amagi nyuma ukaza kurya ibitera imbaraga ntabwo ari byiza cyangwa se kuyarisha ibitera imbaraga ntabwo ari byiza nama ni buriya amagi ubundi amagi ni ikiribwa cyagakwiye kuribwa cyonyine niba ariko nabivuga hakaza gushiramo akanya kugira ngo ufate ubundi bwoko bw'amafunguro hagacamo nk'amasaha ane n'urugero ni buriya umureti bikaba ari ibyo ngibyo ugatuza ukaburetse gatoya ukaza gufata ibindi biribwa nyuma y'amasaha wenda ane cyangwa atandatu niyo mpamvu amagi ni biribwa bigomba kuzamo hagati no hagati niba wari ifunguro rya mu gitondo utegereze wenda kuza gufata ifunguro runaka cyangwa se amagi ni ikiribwa gishobora kujya hagati y'ikiribwa n'ikindi mo wenda amasaha ane n'urugero cyangwa se cya gihe uri kumva udashaka kurya uwo munsi nibwo ushobora kurya amagi nabwo ukarya make nawe ubwiye ko amagi abiri aba ahagije burya mu cyumweru wenda waba uri umuntu ufite ubuzima buzira umuze bikaba byarenga atatu ariko ntibirenga atanu mu cyumweru ariko kuri wa muntu ufite ubuzima buzira umuze nabwo ariko ukayarya mu bihe bitandukanye ni buriya wenda rimwe ku wa mbere abiri wenda ku wa gatatu irindi wenda kwa gatanu irindi wenda ku cyumweru nanone si byiza kurya amagi nyuma ngo urye imineke n'izindi mbuto cyane cyane ngizi mbuto za dates uretse ko amagi n'ubundi bwoko bwari bwose bw'imbuto ntabwo ari byiza kubifatana niyo mpamvu amagi ni ikiribwa kiri nick gishobora kuribwa cyonyine si byiza kurya amagi n'amata n'inyama yawurute amafi bishobora gutuma ugubwa nabi biragenda bikare mu burozi aho kugira ngo bibe umuti niyo mpamvu amagi nayo kwitonderwa cyane uretse ko ibyubaka umubiri n'ubundi bitavangwa ku isahani yawe niba hariho inyama kirazira kikaziririzwa gushyiraho amagi cyangwa se gushyiraho ibikomoka ku mata cyangwa ibikomoka kuri soya cyangwa ibishyimbo nakuriya muri resitora umuntu ajyayo muri self service ugasanga yaruye inyama yaruye igi yaruye n'ibishyimbo noneho yatse n'inshyushyu ubukoze uburozi bukomeye cyane mu mubiri muri make ubushyizemo nka bombe runaka igiye guturika ariko igaturika gahoro gahoro ikagenda ikuzahaza gahoro gahoro niyo ubiriye ubwabyo bikugwa nabi mu buryo bumwe cyangwa ubundi bishobora kubangamira igogora bigogoreka nabi cyane hakaza rero n'ibindi biribwa byinshi bitavangwa ibiribwa birimo aside urugero nk'indimu n'ubwoko bumwe na bumwe bw'imboga cyangwa se bw'imbuto ntabwo bivangwa n'amata amata n'imineke ntabwo bivangwa hari abantu barya nk'imineke bari kunywa nk'ikivuguto biriya bintu ntabwo bivangwa iyo bigeze mu mubiri bikora uburozi muri make imbuto n'amata ntabwo zijyana imbuto n'amata ntabwo zijyana cyane cyane imbuto n'ibikomoka imbuto n'ibiribwa bibamo proteine cyangwa se n'ibiribwa byiganjemo proteine cyangwa ibyubaka umubiri ntabwo bijyana imbuto n'amata imbuto n'inyama imbuto n'amagi imbuto na soya imbuto n'ibishyimbo ntabwo bijyana niyo mpamvu abahanga mu kurya imbuto nazo bazirya zonyine nta kindi zivangiwe nta kindi bazirisha niyo mpamvu niba imbuto uruzirya ushobora kuzirya zonyine niba ari nimugoroba akaba arizo ufata gusa ntuzivangire hanyuma ibindi biribwa bitajyana ni imbuto n'andi mafunguro byo nigeze no kubibabwiraho imbuto ntabwo zigogoreka kimwe n'andi mafunguro zisaba yuko zitegereza andi mafunguro cyane cyane nk'iyo uziriye nyuma zikaba zishobora
kuba zabamo ikitwa fermentation zikamera nk'izitazwe zikamera nk'izatazwe rero twabonye ko zishobora guteza umwijima umuntu ugasanga yarwaye umwijima kandi wenda atanywa inzoga kandi umwijima bikagaragara ko aturutse ku nzoga byatewe rero na kuri yagenda vangavanga amafunguro atavangika bikaba byateza akaga hanyuma ibi biribwa biboneka mu buryo bwa vuba fast foods ntabwo byemere kuvangwa n'ibinyobwa bikonje urugero niba uri kurya pizza amafiriti za hamburger ibi biribwa imireti ibi biribwa biboneka mu buryo bwihuse ntabwo bivangwa n'ibinyobwa bikonje nko kurya pizza ugahita unywa soda ubukozi uburozi burenze ubukozi igisasu kabisa mu mubiri wawe nanone ibiribwa biryohera n'inzoga ntibijyana ugasanga uri kurya keke usomeza inzoga ntabwo bijyana rwose birema nabyo uburozi mu mubiri amazi n'ibiryo ntibijyana gusomeza amazi ibiryo ntabwo ari byo inyanya n'amakaroni ntabwo bikorana inyama n'ibirayi cyangwa ibijumba ntabwo bijyana iyo wari inyama ibyiza nuko warya wenda ibitera imbaraga ariko bikomoka nko ku binyampeke niba ariko nabivuga inyama wenda ishobora kujyana n'umuceri ishobora kujyana n'ibikomoka ku bigori gutyo ariko inyama n'ibirayi byagaragajwe ko bishobora gutera imyivumbagatanyo mu mubiri nubwo biryoha iyo bijyanye ariko mu mubiri bishobora gukora uburozi kereka wenda biringaniye ari bikeya ku rundi ruhande cyangwa se utabikora buri gihe ni bimwe mu byagaragajwe n'abashakashatsi hanyuma inzoga wenda nka wine n'ibinyampeke ntabwo bijyana nibyo nababwiraga mu kanya inzoga wenda n'ibikomoka ku ngano ntabwo bijyana inzoga n'umugati ntabwo bijyana akaba rero ari bimwe mu biribwa bivangwa aho kugira ngo bibe umuti bikaba uburozi mu mubiri w'umuntu ibyo ni byo by'ingenzi nababwira muri make ingaruka zituruka ku mirire ziyongera cyane hagendewe ku biribwa byavanzwe mu buryo budakurikije gahunda ariko ibiribwa bivanzwe bikurikije gahunda bikajyana ibyo biribwa rwose nta kibazo byatera ntabwo ingaruka z'imirire zituruka ku bwoko bw'amafunguro runaka gusa ahubwo n'uburyo yavanzwemo bishobora kuba byateza akaga reka mbahe nk'urugero rworoshye ntabwo ingaruka z'inzoga ku bijyanye wenda n'imibereho y'abantu zingana hakurikijwe ubwoko bw'amafunguro bafata bayasomeza izo nzoga cyangwa se bakayanywa banyweye izo nzoga mu buryo bumwe cyangwa ubundi bigenda bitandukanye wenda mu kindi gice cya kabiri cy'iyi chapitre umuntu yazabagezaho noneho ibiribwa bijyana ntibiteze ikibazo nari mpereye ku biribwa bitajyana mu minsi iri imbere nzabagezaho noneho ibiribwa bishobora kujyana ntibiteze akaga ahubwo bikaba byaramira amagara y'abantu ni ikiribwa cy'umunsi rero akenshi tugaruka ku bintu bitandukanye bifitanye isano n'imirire kubera ko twabonye ko umuntu ari igisobanuro cy'ibyo arya wongeyeho ibyo atekereza